Muzehe, ubundi uruzura? Nduzura, nduzura. Narakubwiye ngo ibigofero nzabigucira. Uruzura? Umuntu wuzura yihisha muri we. Muri wese icyo mbonye ngo mvuye muri we. Si ubundi ni iki kigusohoye? Ni iki kigusohoye? Ahubwo wowe ntabwo wuzuye. Ibi bigofero ndabigushwanyaguriza. Yakoresha. Ushaka kongera se? Mbwira umuntu igipimo iva muri we. Nari ngiye kunya, mvuye, ndangije kunya, ndasohora. Hanyuma se irakunaza ikujugunya hanze? Uzane mwari ndi uko mbica nsohora. Eh, ni mwari. Ninde se? Ninde urimo? Nta muntu urimo. Nta muntu urimo? Ndawe ndagatora mama. Ibi bigofero uranyereka wese uzane. None ariko ubundi wowe uruzuye? Ubwo se njye nawe urabona uwuzuye ari? Uce we wararezwe. Ahubwo narorowe. Oya, mbwira aho hantu uzuza ari, nta kindi cyane. Ariko ushobora uzi ko uracaga umusore ukagira ngo nanjye burane ngira umusore, nanjye nakufata nkakugondagonda ndagatora mama. Ugonda ndetse ahubwo ibyo mwankorera byibagiwe. Wewe, wewe. Eh, ngaho ongera, ongera. Ongera. Mbwira ndakare noneho. Bya bindi mwakoze, ongera ubikore, ongera ubikore nkwereke. Ya, reka nkubwire, buriya ntabwo ari njye yagukubise. Wenene gusa. Urumva nta Abundi wahora witeza ingofero ukagira ubwenge. Buriya Samusoni, Samusoni. Samusoni se ni iki? Samusoni ni iki? Samusoni ni umuntu w'umusirikare cyane, yize ibintu. Yamaze nashaka yiga ibya hehe bya wa. Ariko ubundi ishati yanjye nyitaye hehe? Bosiko, bosiko. Nasi ujya kongera umuhamagare mwongere. Cya gihwinini buriya nacyo cyagiye, cyansize hano. Agenda. Ariko muze, buriya turi kumwe, ariko buriya wowe. Ndi kumwe nande? Buriya turi kumwe wowe, ndakwemeza kandi urabibona. Buriya nagushira muri ngono nkagucumura. Se ko urabibona, eh, niko mwagize mushiki wanjye. Mugiye iki? Uzi niko mwamugize. Juju, buriya shusha araho neza mu nzu ya paradizo neza. Muze, izo mwankuse ngiye kuzikwishyura. Gusa ko nuce kurukunika kandi iri kukubwira ko ndakujanayo. Ngiye kuzikwishyura, muze. Ndakujanayo. Ngiye kuzikwishyura. Nyine oya. Muze, ngiye Ntabwo ari igihe kuzikwishyura. kukubisha ariko. Ngiye kuzikwishyura. Ndagacana mama. Muze, nta soni, nta soni wowe. Nuje utangiye no kuburagura kandi. Uramunyereka cyangwa ntawunyereka? Namukwereka. Ariko mbishaka namukwereka, ndabishaka ntabwo namukwereka. Amuze, muba mwanyweye ibiki ubundi? Ndagukurikira, nyobeye inzira nyuramo, ndajya aho nshaka. Wowe ushinzwe kumbaza aho ngiye. Nakubwira wankurikiye, ubaye nk'umunetsi, umusatsi wawe ukubise ku ipari. Ntinakubwira uri kunkurikira ujya he? Inzira igucyura wayobewe cyangwa wayobye wambonera. Nakubwira ngo nimba ntayobye ngenza aho njya, ndajya aho nshaka. Uza aho ujya. Ntabwo wewe unyobora. Nimba uza aho ujya, subirayo. Ntabwo nsubiyeyo, ngiye kureba muzehe Gapyisi. Bizaga byiza ko ufite umugabo wawe, urujya kumurebayo hariya Uraze muzehe Gapyisi kumureba. Cyangwa hariya N'icyaha. hari imitungo yawe. Wenda Samusoni ntihari. Mbese ugira imitungo? Ntayigira se. Samusoni se ari hariya? Amaze iminsi isabaye. Ubimenye ute? Ngiye kumureberayo. Noneho umugabo wawe agiye yirirwa mu kabari ngo ugiye kumurebera kwa muzehe Gapyisi. Gapyisi erega niwe umushuka. Inde? Gapyisi niwe umushuka kumujyana mu kabari. Kiriya Inzoga gisaza twagukunda. kirirwa kinywa inzoga, kinywa inzoga. Iki? Kigafatana cya Gapyisi. Ntabwo kumara cyane. Cya Gapyisi. Umugabo wawe. Umugabo wanjye ko ari Samusoni? Umugabo wanjye ni Gapyisi. Muzehe Gapyisi niwe wirirwa ashuka Samusoni, amujyana mu nzoga, ziriya nzoga yirirwa anywa. None se arazimunywesha? Amujyanayo. Arazimunywesha se? Amujyanayo. Arazimunywesha? Ahubwo reka nze nigende nigire kureba nimba Ugenda bari. ujya hehe? Ndajya hariya mu rugo. Ugenda ujya hehe? Ndajya mu Niwe uzimunywesha cyangwa Ndajya mu niwe uzi? rugo njye kubareba bose, buriya wasanga bari kumwe. Genda umurebere mu kabari, umugabo wawe ntabwo ari aho ngaho. Mu kabari se ni iwabo? Iki? Aba mu kabari. Atabamo se? Uzi ngo aba aho ngaho kwa Ntuza? Aba kwa muzehe Gapyisi. Aho kore kagera. Ugenda ujya hehe? Njye mu rugo. Ariko muhuye n'ishati, aha ngaha ni iwawe. Ubwo se ufite imbaraga zantangira kujyayo? Wakashitani byanashoboka. Cyane. Nuje ari byo nguriye. Urumva nguma mwanyweye. Kagurirwa umurunga. Ndagwago nguriye, ndacabiwa nguriye, ngomba nawe ahubwo wowe wanyweye ibi. Wowe nkuguriye buriya nakugurira ibikwica niba utanabizi wowe. Wica nde? Wica nde? Uzi imvu zigendaga ziri kundoroka kuntu zingana. Wowe ubwawe nta mbaraga ufite zantangira kujya kwa muzehe Gapyisi. Njyewe- Ndajyayo. Mbese ubu uri kugenda? Ndajyayo. Uri kujyayo ko uhagaze hamwe? Mwitondeshe urebe ko ntagenda. Ntariko ye. Arebe ko ntagerayo. Ah, uragerayo se? Gerayo ntaribigerayo. Ndagerayo. Ariko gusa murenga aha ngaha. Bariyeri washyize aho iriho abasirikare n'abarinzi bari. Ariko Uramfata amaguru se? Iki? Uramfata amaguru. Gusa wantiza ku mayinite, wantiza kuri telefone nkareba. Amayinite? Eh. Genda ubwire muzehe Gapyisi ayo yirirwa anywera inzoga akugurire telefone. Usanga byiza afite telefone. Nyine none nyine. Ariko ngewe ndakubaza, kwa muzenga byiza ugiye kumara iki? Ntabwo bikureba ibyo ngiye gukora. None urwanjye kutarutoroka. Ubwo kuri Isiraheli nararutorotse, ubwo ku musozi wo muri Egiputa ndarutoroka, none ngo Noneho bibonananye kuva kera muzehe. Nakubwiye ngo wayobye, wayobye. Ntabwo nayobye, aho njya ndahazi. Ntabwo igikanu ujya heza. Ntunamenyere ahubwo. Ariko se aha ngaha ntabwo ugomba kuharenga kuko nta mitungo uhafite, nta bintu wahashize, mbese ibyawe urabifite hano, nta kintu, nta bintu byawe wahasize. Mbese ubundi ko mbuza kuza kureba muzehe Gapyisi, weho na Gapyisi ntabwo muzagaruka mu rugo. None se muzenga byiza Nanjye nimugaruka nzabakingirane se, nzange ko mwinjira mu rugo iwacu? Wanyuze Mu ubundi rugo rwacu. ntaza urangaburira ufite. Iyo kaje kari kurira ngo inzara irakishe, ngo nibagahe Iranyishe. ngo ngiki. Yanyishe gusa. Ntuzahagaruke. Izanyica kangahe ubwo yanyishe karindwi? Nyine ntuzahagaruke nawe, nimba umbujije kujya kwa muzehe Gapyisi, noneho nanjye mu rugo ntuzahagaruke. Ntari yajya nzange ibiryo, ntabwo Urya nzaha. Ibiryo byatetswe nanjye se? Urya ibiryo byatetswe nanjye? Ubundi se Ntabyo urateka? nzaba. Byatetswe nande? Ubundi wowe urateka? Urabona ntunzwe n'umwuka wera se? Sawa, reka nigendere nimba umbujije kujyayo. Yewe ndatumuka. Reka nisubirireyo. Yara. Ariko muzaga si ubundi- pisi mutanu. Wenda mu kanya nuba wagiye kuzerera iyo Inde? utambitse uturenge ugenda, wenda ndagaruka, ariko reka nigendere. Yana. Ndaterana nawe amagambo. Ah, ariko Ndagaruka mu kanya. Ariko ye nubwo ndaha, ariko karigenda za. Ahubwo wowe niba ushaka umukobwa wanyu ndakurangira mukora, nawe ubundi ufasha gutya muzehe Gapyisi mwisubiraho nk'inguruguzi, nkamera nk'imbwa y'insazi. Buriya njyewe ndeba gutya, njyewe ndi imbwa y'insazi. Uri imbwa y'insazi se? Uri imbwebwe ahubwo, ntabwo uri imbwa, kuko imbwa isigara ku rugo ikarinda, wowe ubu warinda koko? Nose undindira urugo weho? Uri nkurindira urugo se? Hano ufite amago uri kuva ngo ndakurindira. Barakwije, mbega barakwije. Kariya kana niko kantangira kujya kwa muzehe Gapyisi, kujya kureba Samusoni, kandi mbizi neza ko ari hari. Ntabwo nabyemera nyine, ntabwo nabyemera. Reka nze asubireyo ahubwo. Ubundi ko kagiye kageze no mu gikari, ntabwo kaba kakiri hafi aho ngo karantangira kansakuriza. Reka nsubireyo. Hano kari icumbi ry'amabandi, uru ni urugo. Nimba ari amabandi, ntabwo uranywa mu mabandi gahamwe. Uri he? Ngo ndi he? Umuntu wese uri kwa muzehe Gapyisi nabo baribanda. Ubwo ushatse kuvuga ko na mushiki wanjye yabaye ibandi? Nibanda igihugu cyaje kwa mu muryango wo kwa muzehe Gapyisi. Muze, ubu birarangiye, ngiye kugukubita ni uko. Kubita nde? Uri kujya ugiye kwirukanka cya gihe se? Kandi Aho tugende. ukura ko maze kari muri wese n'ubundi bugusange. Na Samusoni ari muri wese. Eh. Eh? Ni mwari. Oya, tugende mukwereke. Bayo munyere. Inde? Ha, mana yanjye, mana yanjye, barakwije kuguhame, urazangerera, reka baguhe nyoko numva unuzugira nyoko. Ariko mwana wanjye, buriya njyewe ndavugishwaga. Ugira iki? Ndavugishwaga. Ndagukubita bikuvemo ibyo byo kuvugisha. Ndakubwira Ndagukubita. ahubwo umva nkubwire. Ari muno muri wese. Ntaburimo, ari mu nzu, ari mu nzu. Ariko muze, Samu, Samu. Samu. Mukorere iki? Iki? Mukorere iki? Iki? Yewe, ukubita ibyo bikoma byose bikuvemo. Nagikoma nanyweye. Ni ibivuzo se? Igifunzo. Eh. Ubwo kwanduza hari ugwako wa mwana we uryoshye kwa Mbwira ahantu mushiki wanjye ari muzehe, ibyo by'inzarwa ubireka. Ashike ko ndimo ndakubwira ngo uje mukujyane ukabyanga. Umva, wankanze cyagira uri na muhungu wawe, ubu nakurambika. Ayo mabinga nyakore, ayo mabinga nyakore, ayo mabinga nyakore. Barakwije, barakwije kugukubita. Nyakoremo ubibona. Wakigoye. Ayo mabinga nyakoremo ubibona. Kanyarwanda se? Kanyarwanda se? Kanyarwanda yamaze, yamaze. Ndagukubita mu muzehe, ibyo kumbwira Kanyarwanda yamaze. Kanyarwanda haguruka sha. Yamaze. Haguruka uzamubone. Nahaguruke mbafate, nahaguruke mbafate, nimubwira. Uzi guteza. Mubwira se. Akigoye. Mbafate aho ubundi ubigira ibiti muzehe. Kanyarwanda waje ukanyarwanda. Wigira ibi, wigira ibi muzehe, wigira. Byarinda umusaza ararira. Byahwera hwereye. None bari bose cyane mujanyemo. Genda nakubwiye ngo mujye kumunyere. Niko. Wakigoje bari kumutera kureba. Wowe ujye kuja kurwanira na muzehe wawe. Urangara kushura mu. Ndabakubita nawe. Urangara kushura mu. Ndabakubita nawe. Ujye nakwihamba n'abatora mama. Mubwira garuka. Urangara ucunguje. Mubwira garuka. Urangara ucunguje. Ndabakubita mutageramo ibyaye mwamuze nk'abaginga. Jyewe nkubwire. Nyine jyewe napfukamye. Nta mpuhwe njye ngirira ibi bisambo nkamwe Nyine amabandi. Uribandira kuraho. Ijambo jyewe. Wowe uribandira kuri Urumva neza. None umva Wowe uribandira kuri ujye wimera niba utabizi.